Ibintu naguhaye wowe urabizi. Ange, utongera kumvugisha nabi byo nawe nagukubita kandi nkubaha. Ange, ndagukubita nakubwira. Uyu muntu ni nde koko? Shaka mbore nkakureba. Suwe ubu ni nde koko? Mbara nkurebe. Ubundi urantunguye. Nabikubwiye se ngo uzanyoberwa. Narakubwiye ngo nzagutungura. Ibi nibyo bita gutungurana. Mama njyewe utari wambwe ariko disi telefone yanjye. Naguhamagaye nsanga telefone yawe ntabwo iriho. Ndavuga nti rero uyu musheri wanjye ntabwo nakicara ntazi icyo yabaye. Yaguye mu mazi. Utambwira ko yapfuye. Ni ukuri yapfuye. Ubwo nakongera kukubona nte? Yaguye mu mazi. Yaguye mu mazi. Ubwo turajya kuyikoresha kirakira. Sinzi ko yakira se. Yewe, niyo yatinzemo cyane nari nabanje no kuyibura sinzi ukuntu akoze mu ibase nyine y'amazi nsanga. Abakobwa namwe murarangara. Nk'ubwo wayishyize mu mazi uba wumva yuko ari ibyombo. Niba yavuye mu mufuka se ikagwa mu mazi igenda bizi. Wumva yuko ari ibyo guteka se wari ugiye kuyiteka. Je muranyobera. Ubwo se nta mpanuka ujya ugira ngo ugire icyo. Ukuntu naraye ariko. Naraye nagushatse nakubuze. Ese niyo mpamvu ndakare bigeze aho. Sinzira biranga. Ako windakare se sheri nawe. Gusa ubwo ari ikibazo cya telefone nta kibazo. Nta kibazo narengeze ngo nawe wabiteye. Nanjye nari mpamvu. Numvaga ibindi bigabo byakujyanyije. Rega niba ari ukugukunda cyane numva ngufuhira. Humura, humura nta wantwara. Akabebe kanjye. Se ninde wakuruta? Ni ukuri ni ukuri. Buriya se urankunda cyane ra. Ubu ntureba ikintu cyari kinzanye. Navuga nti ngiye kuza ninsanga mukecuru wawe ahari. Mpite mubaza nti umukobwa yagiye hehe. Nsanga hari nk'umusore wagiye gusura. Ahubwo se hari n'ubuhari. Nari guhita nzana akatriplari nkarimbura inzu yose namwe mwese nkajugunye. Sheri basi mwese mu gikari. Tujye mu gikari. Yego sha rega nicyo mukundira. Mama ariyo? Ntawe uriyo. Yagiye kandi ntago aza vuba. Ni ukuri. Nari ngukumbuye. Mama wambabarira abe yagiye ahantu kure tu. Nshaka kumarana nawe nk'umunsi wose. Wahakesheje mu rugo. Igikobwa cyiza shaka kigerageza. Ni ukuri. Niyo mpamvu ngukunda. Umusore uzakujyana. Ngumi hagati yanjye nawe. Ariko ninde wakuruta koko? Abakobwa murakunda ndabizi. Kuba uri mwiza niyo mpamvu ngufuhira rega. Reka nkuzanire intebe rero. Intebe se oya? Intebe ntabwo aricyo cya mbere n'ubundi hari ahantu nari mvuye gatoya. Ndavuga nti reka nze ndebe umusheri wanjye icyo yabaye kubera ko ndetse naguhangayikiye n'ubundi. Reka nze nca ahangaha. None ikibazo cyabaye telefone. Urankunda ndabibona. Icyo kirekesha ndagikemura. Icya telefone ebyiri. Hariyo nari narashyizemo undi murongo ariko ntabwo bakunda kuwunshakaho cyane. Nakishakira n'akandi ga telefone nta kibazo. None ugiye kuyisiga? Iyi telefone ndaje ndayiguha. Ngaka nta kibazo wagakoresha bisanzwe kuko mfite indi nkoresha nta kibazo. Ese ugiye kuma smart? Oya ndayiguha iyi ngiyi nta kibazo. Urabona se hari icyo kabaye? Ikintu nzakwima ni urupfu rwonyine. Naho ibindi byose nzabikora. Kuri smart. Ni ukuri. Uzi kurya selfie? Nagerageza. Mbanze mfata agafoto k'urwibutso urumva turi kumwe. Kani sawa? Nyereka ndebe. Urakabona? Utazashyiramo abahungu. Urumva? Utazashyiramo abahungu. Fotore mama wawe, fotore papa wawe. Telefone yanjye kandi igira kondisiyo. Igira kondisiyo witonde. Iyi mpano nguhaye. Ndakubwiye ngo ushyiremo nimero yanjye yonyine. Yego ko mana yanjye. Yonyine. Na musaza wanjye ntawe urimo? Musaza wawe wenda uzamushyiremo. Murumuna wanjye ntawe? Murumuna wawe nta kibazo nawe. Abo ntashaka ni abahungu. Abo ntashaka ni abahungu. Oya, babyara bawe. Harya ngo ababyara barabyarana. Oya, mubyara wawe nawe no. Ako mwabyarana mute, ntago ari umuryango. Oya, niyashaka kuguhamagara azakugurira iyawe ayiguhereze, ajya guhamagara. Ndumva buri wese uzajya ngiye gutunga telefone nyinshi ubwo. Uzajya nkenera mpata. Oya, ni yonyine chérie, ni yonyine, nawe ndabizi ko utashyiramo abandi bahungu. Telefone ngomba kuyiguha nivyo koko. Ariko rero urabona ko kameze neza ubu ngubu, ejo abahungu bashobora kujya bayireba bakaza bakwikururaho ngo mwirye amaselfie nk'aka ngaka twari dukubise. Nuko ngo konda rega. Mwakubonana n'undi muhungu akurikiye iyi telefone atari wakurikiye. Haha, tuzaba babiri. Reka nze nceho ngende nta kibazo, sibyo? Ndagukunda. Genda ukomeze ukore isuku, sibyo? Anje we numiwe nyagasani nyirimo. Dore ukuntu kaka yabaye inkumi tunzwe n'amafi y'uruzi nje byanyobeye. Saruturiye soye tutarinze kwambuka, nawe yatuye kure nyine. Nyagasani nyirimo, sha tugende hakiri kare mama ataza kuza kugira n'ikibazo ugasanga agiye kuduhata za nkoni ze. Ndamuzi mama, twakwihuse Anje. Ntabwo agomba kudukubita kuko tumaze no ubwo ugiye gutangira umubwire ngo wananiwe. Anje we nguko ejo bundi numvise na korali Maranatha yari yanadusuye. Korali Maranatha umuhimbaza wayo Anje, uretse nkuremo akantu. Aha ni kwa nyogokuru wawe. Siko mvuye kukurura mu rugo bakambwira ngo agiye kwa nyogokuru. Uyu ni wa nyogokuru. Anje nagukubita. Nkubita se nkubita iki? Wewe narakwibujije. Ubundi uranziza iki? Nakoze iki? Utangiye kumuburanira. Utangiye kumuburanira wowe. Niko utangiye kumuburanira. Urashaka kumuburanira mu se. Uramukobwa. Ibintu naguhaye wowe. Urabizi. Anje, utongera kumvugisha nabi byo nawe nagukubita kandi nkubaha. Anje ndagukubita. Nakubwiye. Anje nawe watuma ngukubita. Ni wowe. Urajya kunca inyuma wamburanye. Telefone siyo naguhaye. Siyo naguhaye igicucu. Telefone se ni yawe. Narakubwiye ati nongera kukubona n'undi muhungu. Simukadi zanjye. Simukadi ntabwo ari jye nazikuguriye. Mushenzi. Jye nakubwiye ngo urumva. Nakuguriye imyenda, nkugurira inkweto, ngira ibiki. Ubu ukajya kunsuzuguza izi mbwa. Ubu imbwa indushije. Ugiye kunkubitira musaza wanjye uri gushaka. Musaza wawe n'umusaza wawe. Wowe n'umusaza wawe. Musaza wanjye nyine. Ntabwo none nakubwiraga witwa Peti. Uyu ni Peti. Ni Peti nyine. Peti. Ni Peti nyine. Ubusa mu Rwanda mubwira ngo babo we ngaheruka kiri akana disi. Niko mbabarira nukuri. Peti. Peti mbabarira nukuri pe. Yababo we ntabwo nari mbizi pe. Peti ihangane. Ubuse nanjye njyamo nkubite nibura kugira ngo mbabarire. Niko mbabarira nukuri pe. Mbabarira nanjye. Nzi ko umuhungu wawe umuntu arafure. Nijoro naguhamagaye nsanga bari kuvugira kuri telefone. Ndavuga ni telefone nakuguriye hakaba hari abandi basore bari kuguterekeraho. Urafuka rushimana. Anje mushiki wanjye we. Nakubwiye gukundana n'ibirara. Ntabwo nzasubira pe. Anje we. Na telefone. Anje we. Reba gukundana n'ibirara narakubwiye. None se jewe ko nagira ngo mara. Narakubwiye Anje we. Ntabwo nari kari musaza. None barinze ko. Mbabarira pe. Ndagukunda urabizi. Anje we. Wabikoreye. Ibi ngibi mba mbikoze kubera kugukunda cyane nukuri. Kuba dukundana n'ibirara. Reba n'amenyo. Mwese nanjye ko mba nanga kukubura. Nabigira ngo. Ubundi ko turi kwigendera wawe twakoze. Wigeze none se nasambaniye hariya. Urabona koko. Basi wambabariye bwanjye. Akira basi ngusubize telefone. Simukadi zanjye ubundi umpereze. Telefone na telefone narayiguhaye. Anje wambabariye. Anje wambabariye rwose. Yarabigendeyemo. Yatwara ibyo simukadi zanjye. Uraba simukadi zanjye ntazo. Simukadi zanjye wafashe na phone. Udashaka kuzima. Zirimo hano fata na phone. Nzajya kwisakishiriza. Kunyumva. Use koko urukundo rw'ubutindi. Urukundo wanjye ngagutya koko. Ubundi se ukwiye kumfuhira bigeza. Ndemera nibura kujya kumuvuza. Ubundi se ndemera kujya kumuvuza nibura. Twapisha. Anje ubu wanyanga gutyo koko. Anje ndemera kumuvuza. Byihorere. Anje ndemera kumuvuza ariko nibura. Mana yanjye. Anje wambabariye. Shaka gufuha kwanjye ko mbona bigiye kuzankoraho. Mubise musaza none ntabwo azongera kumvugisha. Se banzongera gutungukayo. Ni ukuri nanjye ibi ngibi mba nkora ntabwo ari byiza pe. Nk'uko Anje abimbwiye. Shara urukundo ni urutindi koko. Ni urutindi kuko nta bukire bwarwo.